Imana yacu idufashe kandi itugirire neza. Guma mu rukundo rw'uwagukunze. Twese turakundana, buri wese ku kigero yaba arimo. Nagira ngo mumbwire ubundi amahame y'urukundo, ni ayahe mahame y'urukundo? Ninde wambwira amwe mu mahame y'urukundo? Bibe ikiganiro. Kandi twese turakundana, harimo abakuru, harimo abajene, cyangwa se tubigire personnel. Tuvuga ngo guma mu rukundo rw'uwagukunze. Ayo ni amagambo tubona muri Yohana igice cya 15 umurongo wa 9, aho Yesu yavuze ngo uko data yankunze niko nanjye nabakunze, nuko rero mugume mu rukundo rwanjye. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Nari nangiye mvuga ngo nihagire abakuraho mute bambwire amwe mu mahame y'urukundo abakundana bashobora kugenderaho. Twese uko turi hano kuri iyi platform, bamwe barashakanye, abandi ni abajene ariko barakundana. Nihagire udusangiza amwe mu mahame y'urukundo abakundana bagenderaho. Nari ndimo mvuga. Yego. Nari ndimo mvuga ni iryo jambo amahame riri tekinike cyane ku buryo wakoroshya imvugo noneho abantu bakabyumva mu buryo bumwe, kuko amahame akoreshwa mu buryo buri tekinike cyane. Ngira ngo umuntu yavuga ati ni ibiki bituma abantu bakundana, wowe iyo ujya gukunda runaka ushingira ku biki, nawe iyo ujya gukunda runaka ashingira ku cyo, ariko nuzanamo amahame turaza kubyumva mu buryo butandukanye. Okay, ntacyo tubwira uko ubyumva. Ngewe ntekereza ko sinzi niba amahame ngira ngo birasa nkaho byegereye amategeko cyane, ibintu ntakuka, ibintu umuntu yashingiraho, ariko ngewe nshobora kugukundira ikintu undi ntakigukundire. Arakoze cyane. Urakoze cyane maître. Urakoze cyane maître. Reka yenda tutekubitindaho cyane, ikinyarwanda kiragoye, ariko icyo nashatse kuvuga hano nuko abakundana bagira ibyo bagenderaho, cyangwa se mu rukundo, cyangwa se kugira ngo abantu bagumye gukundana hari ibyo bumvikana bagenderaho, cyangwa se principles nkuko abongereza babivuga. Hari principles bagira muri rwa rukundo rwabo kugira ngo rugumeho, kugira ngo rukomeze rube positive, cyangwa se bakomeze bakundane nkuko babyifuza. Imana rero idufashe kandi tugirire neza. Muri iyi context yacu turashaka kuvuga ku rukundo rwacu na Kristo. Haleluya. Ntabwo bijya kure cyane n'ibyo abandi bagenderaho bakundana, kubera ko yenda tuvuze muri makeya, ntekereza yuko umuntu wese yanezezwa nuko yagira umwanya n'umukunzi we. Yesu ashimwe. Ntabwo nibaza yuko biri kure cyane nuko umuntu ukunda undi yaba yifuza kumwubaha. Uko waba umukunda, uko yaba angana kose, urugero rwo ari rwo rwose mwaba murimo, ndetse n'icyo waba umukundira icyo ari cyo cyose, wakwifuza kubaha ukunda. Imana yacu idufashe. Ndetse uwo dukunda cyangwa se uwo nkunda nakwifuza kumwubahisha abandi, ndetse naharanira icyamunezeza, naharanira kutamubangikana. Nkatwe twagize amahirwe yo kuba twaragize abo twashakanye, cyangwa se kuwaba ashaka kurushinga, nta muntu waba ashaka kubana n'undi ngo yumve yamubangikanyije n'undi. Mu yandi magambo, iyo ukunda umuntu wifuza kutamureka uko ibihe byaba bimeze uko ariko kose. Hano turi kumwe n'abagabo n'abagore twagize umwanya wo kujya imbere y'Imana, turasezerana, turavuga ngo mu byago cyangwa mu byiza ngo tuzabana akaramata, ngo kandi tuzatandukanwa n'urupfu. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Mu rukundo rwacu na Kristo nabwo ntekereza yuko bitajya kure n'ibi. Ndetse ikindi, iyo ukunda umuntu
umugirira trust, uramwizera ibyo akubwiye, wumva iyo ukunda umuntu wumva wakwizera ibyo akubwiye ndetse nawe ukamwizera. Imana idufashe. Urwo ni urukundo tugira n'abantu, ariko mu rukundo rwacu na Kristo ntabwo bijya kure cyane n'ibi ngibi. Ndagira ngo tuganire kuri zimwe muri izi principles z'urukundo cyangwa se zo kuguma mu rukundo n'abo dukunda, ndetse muri iyi context turimo cyangwa se muri iki kiganiro turimo mu kuguma mu rukundo na Kristo. Imana yacu idufashe. Nk'uko twari tumaze kubibona, iyo ukunda umuntu unezezwa no kugira umwanya hamwe nawe ndetse n'umwanya wo kuganira nawe. Imana yacu idufashe kandi itugirire neza. Ese screen murimo kuyibona? Murimo kubona ibintu byanditse? Yego, turi kubibona. Imana yacu idufashe. Unezezwa no kuba wagira umwanya n'umukunzi wawe. Dawidi ajya anezeza cyane, yarabivuze muri Zaburi ya 42 umurongo wa 2, ngo nk'uko imparakazi yahagizwa no kwifuza imigezi, niko umutima wanjye wahagizwa no kukwifuza Mana. Haleluya. Amen. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Imana ishimwe cyane ko uyu munsi Imana iduha nk'uyu mwanya wo kugira ngo tuze imbere yayo tuganire nayo. Amen. Ni akanya k'umugisha ko gushimira Imana, ni akanya ko kunezeranwa nayo. Njya nezezwa n'indirimbo ya 50 iravuga ngo muze mwenyine twihererane, ngo munsange ahantu hatari abantu, ngo mumbwire ibyo mwibwira, ngo ibyo muvuga n'ibyo mukora, ngo ibibaremereye. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Mu kwihererana n'Imana tubasha kwibwira ibyacu, tubasha kubwira umukunzi wacu Yesu ibituvuna, ibituremereye. Hanyuma kuko Yesu Kristo we nta kimuvuna nta n'ikimuremerera, we feedback ye cyangwa se icyo atubwira ni ukuduhumuriza, ni ukudukomeza, ni ukutubwira ngo ndabakunda. Haleluya. Uyu munsi twishimiye kuba turi imbere yayo. Uyu munsi nawe yishimiye kutubwira ngo mugume mu rukundo rwanjye kuko yaradukunze. Ni iby'agaciro gukundwa na Yesu kuko ni umwami w'abami, ni umwami utwara abatwara. Imana yacu ishimwe cyane. Iyo turi imbere y'Imana tukaganira nayo, tugira umwanya wo kumenyana, tumenya ibyo Imana ikunda ndetse natwe ikamenya ibyo dutekereza. Tugira umwanya wo gusabana nayo. Haleluya. Tugira umwanya wo kubwirana amabanga. Iyo tubaye imbere y'Imana tubasha kumenya amabanga yayo. Haleluya. Tumenya uko Imana ibasha kutubwira uko ishaka ko tumera. Njya nezezwa n'abantu Bibiliya igenda itwereka babaye inshuti z'Imana zikomeye. Turibuka nka Aburahamu sekuruza w'amahanga, ukuntu yagendanye n'Imana, akumvira Imana, akamenya ibyo Imana ishaka ndetse agashaka kwinezeza, kugeza ubwo yagiye gutamba umwana we Isaka kubera ko Imana yabimubwiye. Ntatinyishwe nuko ari umwana we w'ikinege, ahubwo akavuga ngo kuko ari ukumvira Imana akemera akajya kumutamba. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Ntabwo twebwe ntekereza ko turageraho Imana idusaba gutamba Isaka. Imana yacu idufashe. Tugenda tubona ba Mose ukuntu babaye imbere y'Imana bakamenyana. Mose akajya imbere y'Imana akayibwira uko atekereza, ati Imana ntabwo nzi kuvuga, dore mvuga ntinze cyane ndadedemanga. Imana nayo ikamubwira ngo ninjye utanga ururimi rwo kuvuga. Haleluya. Iyo tubaye imbere hafi y'umukunzi wacu, iyo ubaye hafi y'umukunzi wawe, mugira umwanya wo kumenyana, ukamenya ibyo akunda n'ibyo yanga, mugasabana, mukabwirana byose, ndetse ukamenya uko ashaka kumera cyangwa se uko ushaka kugenda. Haleluya. Iyo tubaye imbere y'Imana, iyo tubaye hafi ya Yesu, atwereka uko ashaka ko tumera, atwereka uko ashaka ko tugenda, ndetse n'urukundo rukiyongera. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Dawidi tubona ko nubwo yari umunyantege nke, ariko kubwo kugira umwanya wo kuba hafi y'Imana,
nubwo yari umunyantege nke agenda acumura tugenda tubona aho Bibiliya itwereka ukuntu yajyaga akora ibyaha bikababaza Imana, ariko kubwo kuba imbere y'Imana yagiraga n'umwanya wo gusaba imbabazi agaca bugufi. Kuba imbere y'Imana bituma tubona kwera kandi tukamenya icyo Imana idushakaho. Haleluya. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Irindi hame cyangwa se ikindi kijya gifasha abantu mu rukundo ni ukubahana cyangwa se no kubahisha ukunda. Amen. Nagira ngo dusome ariya magambo ari muri Yohana igice cya 15. Ariya magambo ari muri Yohana igice cya 15 aratubwira ngo ninjye muzabibu namwe muri amashami, uguma kuri nge nanjye nkaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mudafashe kuri nge. Utaguma muri nge ajugunywa kure akuma nk'ishami. Amashami nk'ayo barayasakuma bakayashyira mu muriro agakongoka. Nimuguma kuri nge n'amagambo yanjye agahora muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Igihesha Data ikuzo ni uko mwera imbuto nyinshi, nibwo muzaba abigishwa banjye. Uko Data yankunze niko nanjye nabakunze, nimugume mu rukundo rwanjye. Amen. Amen. Haleluya. Icyo ni ikiganiro Yesu yagiranye n'abigishwa be. Yesu abwira abigishwa be ariya magambo yari agiye gusubira mu ijuru, aho azaba atakiri kumwe nabo. Murabizi ukuntu yagiye abahamagara bakamwitaba, n'uburyo babanye nawe, n'uburyo yababwiraga amagambo yo kubakomeza ndetse n'amagambo y'ubwenge, uburyo yababwiraga uko bagomba kwitwara. Mbese bagenderaga kuri we igihe bari kumwe nawe. Agiye gusubira mu ijuru yongera kubibutsa ko ari we muzabibu, nabo bakaba ari amashami. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Arabwira ngo uguma muri nge nanjye nkaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mudafashe kuri nge. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Hanyuma arakomeza aravuga ngo mugende mwera imbuto, ngo kuko ibyo ari byo byubahisha Data. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Ngira ngo kubabwira ariya magambo yashakaga ko no mu gihe batazaba bari kumwe bazakomeza kumwubahisha, kuko bari baramenye ko ari inshuti za Yesu, bari bazi yuko bakorana na Yesu. Yifuzaga ko no mu gihe Yesu Kristo azaba atari kumwe nabo, yifuzaga ko abantu bazababona cyangwa se bazabumva, bazaguma kumenya ko ari inshuti za Yesu. Yesu ashimwe. Haleluya. Yifuzaga ko baguma kuba proud. Hari ijambo mu Cyongereza bavuga ngo kuba proud, ni ukuvuga ngo kwishima, ukumva urirase, wirase uriwe, wirase inshuti yawe, urayirase, mbese ukumva unejejwe nuko abantu bose bamenya yuko mukundana. Haleluya. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Yashakaga ko baba proud mu buryo bagenda bakera imbuto, mu buryo ibyo bavuze cyangwa se ibyo bazajya bakora bazajya bavuga bati bariya ni ba bantu, ni ba bigishwa ba Yesu, bariya ni ba bandi bagendanaga na Yesu, bariya ni ba bandi bakoranaga na Yesu. Imana idufashe kandi tugirire neza. Yashakaga ko baba proud nuko yabakunze, hanyuma nabo bakamukundisha abandi, bakamwubahisha abandi. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Umuntu witwa Pawulo ajya mbere urugero rwiza, ajya nezeza cyane. Nagira ngo tujye muri kiriya gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa turebe aho Pawulo atubera urugero rwiza. Muraza kugira umwanya wo kusoma ariya magambo, ariko mu gice cya 26 tubona Pawulo icyo gihe bari baragiye kumurega, hanyuma abagombaga kubigenzura ba Festo bagenzuye bakabona nta cyaha afite. Hanyuma bigera ubwo Pawulo avuze ati rwose nimushaka muzangeze ku mwami w'i Roma. Imana idufashe.
hanyuma nta kindi bamuregaga usibye kumurega uko avuga ubutumwa bwiza, kumurega ko ahamya Yesu, kumurega ko ahamya ibyamubayeho akakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza we. Muraza kureba muri kiriya gice uhereye ku murongo wa 12 muraza kubona uburyo Pawulo yatanze ubuhamya uko yakiriye Yesu. Haleluya. Icyo gihe yari imbere y'umwami Agiripa. Imana idufashe. Aya magambo arandyohera cyane kubera ko ubwo umwami Agiripa yamubwiye ngo ngaho tangira wiregure, yaratangiye avuga inkuru z'ibyamubayeho, atangirira kugutanga ubuhamya uko yakiriye Yesu, uko Yesu yamubonekeye, ndetse avuga ahamya nuko yari ameze kera. Ati murabizi nari umufarisayo, murabizi ukuntu narenganyaga ubwoko bw'Imana, ngo hanyuma igihe kimwe Yesu arambonekera arambwira ngo Pawulo ngo Sawuli urandenganyiriza iki? Ibyo biri ku murongo wa 14. Ati Sawuli urandenganyiriza iki? Ati hanyuma nanjye ngo arambwira ngo ntandurirwana n'ingoma, ngo nuko ndabaza ngo urinde Nyagasani, ngo nawe aransubiza ati ndi Yesu utoteza, ngo byuka uhagarare, ngo igituma nkubonekeye ni ukugira ngo nkugire umugaragu wanjye n'umugabo wo guhamya ibyo ubonye kuri njye, kimwe n'ibyo nzakwereka. Imana ishimwe. Ibyo Pawulo yabivugaga ari imbere y'umwami Agiripa, aho yari asabwe kwiregura, ariko biba ikireguro cye kiba kubanza gutanga ubuhamya ndetse no kuvuga uko yakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza we. Haleluya. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Sinzi twebwe urugero turiho rwo kuba twaba proud no kuvuga uko twakiriye Yesu, no kuvuga ubuhamya bw'ibyo uko twari tumeze kera nuko Yesu yatubonekeye akadukiza. Imana idufashe. Buri wese afite uko Yesu yamwiyeretse, buri wese afite uko Yesu yamusanze akakwiyereka, nuko bigatuma ufata icyemezo cyo kumwakira. Ariko ku murongo wa 19 noneho yarakomeje avuga ibyo yatumwe gukora. Hanyuma aravuga ngo arabivuga nyine arimo abwira umwami Agiripa, aramubwira ati no kugeza, hanyuma avuga yuko yatumwe kubwiriza amahanga akababwira Yesu. Aravuga ati ubwo rero nahereye i Damasiko ndakomeza ni Yerusalemu no mu ntara z'Iyudaya hose ndetse no mu yandi mahanga. Haleluya. Hanyuma ku murongo wa 22 ahamya gutabara kw'Imana. Yesu ashimwe. Sinzi wowe mu rugendo watangiye, ntabwo nzi urugero ugezeho rwo kuba wahamiriza abataramenya imbaraga z'Imana ngo bahamirize gutabara kwayo. Pawulo yarabivuze ku murongo wa 22, aravuga ngo no kugeza uyu munsi Imana iracyantabara, nkabamagaritswe ahangaha no kubyemeza aboroheje n'abakomeye. Nta bindi mvuga, nta n'ibindi usibye kwemeza Imana aboroheje n'abakomeye. Haleluya. Aho muri muvugire ngo amen. Pawulo yahamije gutabara kw'Imana, ndetse bigeze ku murongo wa 24 yifuriza umwami Agiripa kwakira Yesu. Yaramubwiye amubwira Yesu uko yamwakiriye naho yavuye amuhamya, ndetse nuko Imana imutabara kugeza uwo munsi. Noneho umwami Agiripa aramubwira ku murongo wa 28 ati mbese uragira ngo muri aka kanya gato unyemeze kuba umukristo? Haleluya. Nagira ngo Imana idufashe muri urugendo twatangiye. Ntekereza ko abenshi muri twe twamaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wacu, ariko ntabwo nzi urugero tugezeho rwo kuvuga Yesu kugeza ubwo n'ibikomangoma, kugeza ubwo n'abami, kugeza ubwo aboroheje n'abakomeye bumva babaye convaincu cyangwa se babaye convinced cyangwa se wabemeje mu buryo bakumva nabo bifuje kwakira uwo mwami. Haleluya. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Pawulo ngo Agiripa ngaramubaza ati mbese uragira ngo muri aka kanya gato unyemeze kuba umukristo? Nuko ku murongo wa 29 Pawulo ngo aramusubiza ati ndasaba Imana
kugira ngo haba hato cyangwa haba hanini, ngo ari wowe ngo haba hato cyangwa hanini, ngo kaba kanya gato ngo cyangwa kanini, ngo ndasaba Imana ngo uretse wowe gusa, amen, ngo uretse wowe gusa, ngo ahubwo n'abanyumva none mwese mumere nkanjye ukuyeho izi ngo izindiho gusa. Imana yacu ahabwa icyubahiro. Reka mumfashe aho muri tuzamurira icyubahiro cy'Imana, kuko Pawulo yahagaze mu mwanya Imana ishaka guhagararamo. Imana yaramuhaye imbaraga ahamiriza abakomeye kugeza ubwo abakonvinsinga, hanyuma benda kwimira Imana. Yesu ashimwe cyane. Kandi ntekereza ko nubwo Agiripa yavuze kuriya, ariko yarakomeje aramubwira ati ndabizi ko ibyo uvuga ibyo ndimo mvuga ubizi, ndabizi ko ubizi. Haleluya. Ati ndasaba Imana kugira ngo haba hato cyangwa hanini uretse wowe, ahubwo n'abanyumva uyu munsi bose bamere nkanjye keretse iyi minyururu. Haleluya. Ese ni kangahe ujya wifuza, ese ubuhamya bwawe mu by'ukuri urifuza ko hari abamera nkawe? Ufite Yesu, uburyo uvuga, uburyo ubaho, ese birimo biravuga Yesu mu buryo abantu babibona cyangwa se bakabyumva bakumva bagiye kwakira Yesu? Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Luka nawe yarabivuze mu gice cya 6 ngo igiti cyose kimenyekanishwa n'imbuto zacyo. Ese imbuto turimo twera ziragaragaza ko twakiriye Kristo? Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Imana irashaka ko tuguma mu rukundo, kuguma mu rukundo, tugakunda Yesu, tugakunda Imana, tukayikunda mu bihe byose. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Muri iki gihe turi mu bihe bisa naho ari iby'umuyaga, ndetse usibye n'ibihe turimo tujya tunyura mu bihe bitandukanye. Hari ubwo ibihe biba ari byiza, ubundi bikaba bitoroshye. Tunyura mu bihe by'umuyaga. Nagira ngo twibukiranye yuko iyo ari igihe cy'umuyaga, iyo imbuto zidakomeye zibasha guhanuka zikava ku giti ziriho, zibasha kugwagwana. Imana yacu dufashe kandi itugirire neza. Hari imbuto zihunguka iyo ari igihe cy'umuyaga. Muri iyi minsi turimo ya korona, hari byinshi bisa naho ari umuyaga. Muri iki gihe turimo hari benshi babuze akazi, hari abakazi katarimo kugenda neza nk'uko babyifuza, abacuruzi hari abo bitarimo kugenda neza, hari abantu baruzinze akazi cyangwa se batakikarimo. Imana yacu dufashe kugira ngo imbuto z'umwuka wera zari muri wowe ntizibe zirimo guhunguka, ariko mu bigaragarira amaso ni uko hari zirimo guhunguka muri iyi minsi. Benshi ukwihangana kwarahanutse kuri bamwe mu buryo birimo kubahemuza. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Imbuto twera nizo tugaragaza abo turi bo, nizo tugaragaza ko turi abakristo cyangwa tutarimo. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Nagira ngo nongere mbibutse yuko igiti kidasoroma ahubwo kirasoromwa. Niba uri umukristo ugomba kugaragaza mu isi ko uri we. Haleluya. Izo mbuto z'umwuka wera zikakugaragaraho. Ndagira ngo ndabizi neza ko twese tuzi ari amagambo ari mu Bagalatiya igice cya 5 aho tubona imbuto z'umwuka wera. Imana yacu dufashe kandi itugirire neza. Ariko mu gihe cy'umuyaga, iyo umuntu atahagaze neza, imbuto zimwe ziragwa. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Kristo muri aka kanya aradusaba kugira ngo tugume mu rukundo, kandi ngo izo mbuto zigumeho. Izo mbuto zigumeho, nituguma muri we nawe akaguma muri twe. Zaburi ya mbere iratubwira ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagare mu nzira y'abanyabyaha, yicane n'abakobanyi, ngo wazabona n'igiti cyatewe hafi y'umugezi ngo cyere imbuto zacyo igihe cyacyo. Birashoboka ko ibiti bimwe muri iyi minsi bitari hafi y'umugezi, bitarimo bikurura amazi nk'uko bikwiriye. Ayo mazi nta yandi ni ijambo ry'Imana. Ni kwa kwegera Imana no gusenga, ni kwa kugira umwanya wo kuba imbere y'Imana ikatwereka kandi ikatubwira uko ishaka ko tugenda. Haleluya.
Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Muri ariya magambo rero Yesu yabwiye abigishwa be, yarababwiye ngo nuko mugende mwera imbuto, ngo icyo nicyo cyubahisha data, ngo nuko mwera imbuto nyinshi. Imana yacu idufashe kandi itugirire neza. Kuguma mu rukundo mu by'ukuri birimo inyungu nyinshi. Ntabwo Yesu yabibabwiraga kubera ko ari ibintu bidafite umumaro. Kuguma mu rukundo na Kristo birimo inyungu nyinshi. Haleluya. Muri Yohana igice cya 15 umurongo wa 7, Yesu yarababwiye ngo nimukora ibyo mbategeka, ngo musabe icyo mushaka cyose, ngo muzagihabwa. Mu yandi magambo, kuguma mu rukundo na Kristo bituma duhirwa. Amagambo hari andi magambo ari mu isezerano rya kera, aho Yesu babwirwaga ndetse n'Abisirayeli bakabwirwa ngo ibiri muri iki gitabo ngo ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ngo nibwo uzahirwa mu rugendo rwawe. Haleluya. Ndatekereza ko muri twese ntawe utakwifuza guhirwa, ariko uko guhirwa tukuvana ku kintu gito ariko kinini mu buzima bwacu kandi mu bugingo bwacu, cyitwa kuzirikana amagambo y'Imana. Imana yacu idufashe kandi itugirire neza. Ngo nituguma mu rukundo ndetse nidukora iby'Imana idutegeka, ngo dusabe icyo dushaka cyose tuzagihabwa. Kuguma mu rukundo harimo inyungu nyinshi kuko bidutera umunezero. Biduha umunezero. Muri kiriya gice twasomewe ku murongo wa 11, Yesu yarababwiye ngo ibyo mbibabwiriye kugira ngo ibyishimo byanjye bibe muri mwe kandi n'ibyishimo byanyu bibe bisesuye. Muri bindi Bibiliya haravuga ngo kugira ngo umunezero wanjye ube muri mwe, ngo kandi ube wuzuye. Iyo turi muri Kristo, iyo tugumye mu rukundo na Kristo, umunezero wacu uruzura ndetse tugira amahoro. Yandi yavuze ngo mbasigiye amahoro atari nk'ay'ab'isi batanga, amahoro tutagira cyangwa se umunezero tutagira kubera diplome dufite, kuko tuzi abafite diplome z'ikirenga ariko batanezerewe, tuzi abafite diplome z'ikirenga badafite amahoro, tuzi abafite ubutunzi bw'ikirenga badafite amahoro cyangwa umunezero. Ariko Yesu yaravuze ngo mugume muri nge, mugume mu rukundo rwanjye kugira ngo umunezero wanjye ube muri mwe, ngo kandi wuzuye. Haleluya. Mu rukundo rwa Kristo niho dukura umunezero w'Imana wuzuye, niho dukura umunezero wuzuye, kabone nubwo twaba tukiri mu isi, kabone nubwo haba hari ibituvuna, kabone nubwo hari ibitugerageza, kubera yuko umunezero wa Kristo uruzuye. Haleluya. Uruzuye kubera yuko muri uko guhura n'ibitugerageza yadusezeranije no kudutabara. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Niho yavuze ngo nimukora ibyo amategeko musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Muri Yesaya igice cya 50 naho umurongo wa 7 haratubwira ngo izabara nicyo gitumwa nara umutima wanjye ugahora ukeye, isura yanjye igahora ukeye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Suko imiyaga itazabaho, ariko irashaka ko tuguma mu rukundo, kabone n'ubwo ibituremereye byaba bihari, kuko hari isezerano ryo gutabarwa. Haleluya. Muvugire ngo amen aho muri, aho mwicaye muvuge ngo amen, ko Imana izadutabara. Ikindi mu kuguma mu rukundo rw'Imana harimo kurindwa. Muri Zaburi 145 umurongo wa 18 n'uwa 19 tubonamo isezerano ryo kurindwa, ngo Uwiteka ngo aba hafi ngo y'abamwubaha, ngo n'abamutakira ku manywa na nijoro, ngo kandi ngo batamuryarya. Haleluya. Niba utaryarya Imana, ufite isezerano ryo kurindwa, vuga ngo amen aho uri. Hari isezerano ryo kurindwa nituguma mu rukundo na Kristo. Hanyuma ikindi nk'uko twabibonye muri kiriya gice cya 2 cy'ibyahishuwe igice cya 2 umurongo wa 10, dufite n'isezerano ry'ubugingo buhoraho. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Imana muri kiriya gice cy'ibyahishuwe cya 2, ijambo ry'Imana ritwereka uburyo ngo itorero ry'Isamuruna ngo ryabwiwe ngo ubindahemuka, ngo nanjye nzaguha ubugingo buhoraho. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Ngo amen kugeza imperuka, ngo ubindahemuka. Nagira ngo ubindahemuka mu rukundo na Kristo, ni ukuri
izaguha ubugingo buhoraho, izakwambika ikamba ry'ubugingo. Imana yacu idufashe kandi itugirire neza. Dusoza nagira ngo mwene data waramaze kwakira Kristo ugume mu rukundo kuko yagukunze. Niwe wanje kudukunda. Yesu arashaka ko tumumenya kandi tukifuza ko hari n'abandi bamumenya. Yesu yaradukunze urukundo ruhoraho kandi yaraturokoye mu bihe byashize, izakomeza iturokore no mu bihe turimo ndetse no mu bihe bizaza. Niyo mpamvu ibitera ubwoba ntago bigomba kudutandukanya n'urukundo rwe. Imana ishimwe cyane. Mwene data twigishije ubushize yaravuze ati mbese ni iki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Ese ni ibyago? Ese ni ukubura abantu? Ese ni ukubura akazi? Ese ni ukubura ibyo turya? Imana yacu idufashe. Twabonye ko dufite isezerano ryo kurindwa ndetse no kubana natwe mu bihe byose. Ni ukuri nta na rimwe Imana izigera idutererana. Ndetse uwashyiraho n'umwanya w'ubuhamya twakumva iby'Imana yakoze muri aka gahe konyine turimo ka korona. Usubije amaso inyuma wabona hari byinshi Imana yakoze ku buzima bwawe. Haleluya. Mu buryo wagira ibyiringiro by'uko kumwizera bidakoze isoni. Tugume mu rukundo na Kristo mu bihe byiza, tugume mu rukundo na Kristo mu bihe by'ibyago, tugume mu rukundo na Kristo mu bushomeri kuko ashoboye kudutabara. Tugume mu rukundo na Kristo, tumukorere nta gahato. Haleluya. Tumukorere nta gahato, tubyiyumvemo. Nituba mu rukundo na Kristo, ntawe uzatubwiriza gutanga icya 10, ntawe uzatubwiriza gukora umurimo w'Imana, ntawe uzatubwiriza kuririmba, ntawe uzatubwiriza gutanga ku byacu. Imana y'umugisha bene data barimo kwitanga, kandi Imana y'umugisha buri wese kubwo ishyaka yagira ry'umurimo w'Imana, akitanga kugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke. Nituguma mu rukundo rwa Kristo tuzitanga nta gahato, tuzitanga tubyiyumvamo, tubikore kuko tumukunda, tubikore kuko dushaka kwagura ubwami bwe, kandi nta kabuza nawe azaduhemba. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Nagira ngo twibaze iki kibazo ngo mbese wowe uracyari mu rukundo na Kristo? Ese imbuto zose ziracyariho cyangwa umuyaga warazihanantuye? Ese kwihangana kwawe kuracyahari? Ese uracyafite urukundo? Ese uracyafite kwihangana? Ese uracyafite kwitanga? Uracyafite gushaka gufasha abandi? Suzume neza urebe niba nta muyaga wahananuye zimwe mu mbuto wari ufite mu gihe cyashize. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Nagira ngo muri aka kanya nongere kukubwira ngo Yesu aracyagukunda. Yesu aracyagushaka. Haleluya. Yesu aracyakubwira ngo garuka ndagukunda. Niba waramuvuyeho, niba hari imbuto zahananutse, aracyakubwira ngo garuka ndagukunda. Kandi niba ukimuriho, aracyakubwira ngo guma mu rukundo rwanjye kuko nta na rimwe azagutererana. Ngo guma mu rukundo rwanjye, ndi kumwe nawe. Guma mu rukundo rwanjye, nzabana nawe. Guma mu rukundo rwanjye kugira ngo umunezero wawe ube muri wowe kandi amahoro yanjye abe muri wowe, atari nka ya yandi ab'isi batanga, atari nka ya yandi tubonera mu byo dutunze, atari nka ya yandi tubonera mu miryango dufite, ya yandi atarondoreka, ya yandi aduhesha ibyiringiro byo kuzabaho iteka ryose no kuzabona ubugingo buhoraho. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Nagira ngo tugume mu rukundo na Kristo kuko yadukunze kandi nta kabuza, bifite umugisha, bifite ingororano. Imana yacu duhana umugisha. Reka dusabe pasiteri kugira ngo asenge Imana kubw'iryo jambo. Amen. Ndagushimiye, ndaguhimbaje kuri Imana igira neza kandi twemere kumva ijambo ryawe ryo kuguma mu rukundo rwawe Kristo, ko wadukunze ukaduha agakiza. Turagushimiye kubw'amaraso yawe tumeneye ku musaraba w'Igorogota kugira ngo dukire. Turagushimiye Mwami kubw'iri jambo kandi turasaba kugira ngo Mwami ribe ryo guterwa ku nkingi imitima yacu, rigume mu mitima yacu kandi ryera imbuto nyinshi Mwami Imana yacu zikwiye abihannye. Imana igira neza rero ibyo byose bikureye kwesha icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo Mwami wacu. Amen.